Murakaza neza muryango mugari, umuryango udukurikira hano kuri Nyawo TV Show. Uyu munsi rero tugiye kubaganiriza ku kiganiro cy'ubuzima busanzwe. Uyu munsi rero twasuye umukobwa mwiza cyane, umukobwa wihagazeho, umukobwa w'imibiri yombi. Sinzi niba yatangira twibwira. Nitwa Ishimwe Sharon. Witwa Ishimwe Sharon, umeze ute? Meze neza. Meze neza? Yego. Ni iki tubwira ko umeze neza? Uko ndi muzima. Nuko uri muzima? Twebwe se ko turi bazima kandi tukaba tutameze neza. Yanjye ndiyumva ko meze neza. Okay, bimeze bite se? Ni fresh. Izi streets z'imihanda uzibona gute wowe? Imihanda ni danger. Ni danger gute? Wadusobanura uburyo ari danger? Ariko mani wowe uzi kuba i Kigali ntago byoroshye. Kigali ko mbona kandi hari amafaranga, akaba ari n'akazi, akaba n'imihanda igendwa, ni gute uvuga ko ari danger? Amafaranga arahari ariko ntago ari ku bantu bose. Ntago ari ku bantu bose. Ubu turebye umufuka wawe twasanga nta mafaranga arimo. Oya ngenda yafite ariko nyine ntago ari menshi cyane nkuko bikwiye. Uyu munsi rero twifuje ko tuganira ku mukobwa mwiza cyane umaze iminsi training hano kuri social media hano mu Rwanda, umukobwa bita Jessica. Umukobwa bita Jessica uramuzi? Yego njya mubona. Uramwumva? Cyane. None Jessica ko muri mu kigero kimwe, ko umaze iminsi wumva ibiganiro agenda akora agira urubyiruko inama cyangwa se uburyo bagomba kwitwara, wowe byumva gute muri rusange? Rero Jessica atanga inama nziza pe, ariko nyine nawe nuko ashyiramo ibintu by'ibitutsi cyane, aba yadututse byatari. Ni ikihe gitutsi wigeze wumva yavuze cyagukoshonye ukuntu? Ngo abakobwa bari hanze aha ngo ni amabyi n'umwanda, avuga nabi. None buri gitutsi ngo amabyi buriya ni igitutsi cyangwa? None se ubwo ibyo ni ibintu byo kwita umuntu? Biragoye cyane. None se buriya ko umuntu agira negative akagira positive, ni igiki kizima waramwigiye mu buzima busanzwe? Nibyo ibyo abavuga nibyo nubwo abivuga muri karite itari nziza, ariko nyine umwari w'u Rwanda akwiye kwambara kwikwiza ahantu hose akagaragara neza nyine. Ibintu avuga nibyo ndanabishyigikiye cyane. Nkawe ni igiki mu nama yagiye agira urubyiruko, nkawe mukobwa yagiye umukurikirana cyane, burya umuntu avuze amagambo arenga 50 ntabwo wabura ijambo rimwe ryakubaka, ni igihe ijambo yavuze ryakubatse? Ni ugukora neza, ni ukukora neza bandebereho, kubera ko yaravuze ngo ntabwo wakambara kuriya ejo uri mubyara umwana cyangwa se uri umubyeyi ukibyara, ngo niwambara nabi kuriya umwana wawe nakura nawe yambare neza kandi atarabikuboneyeho. Urakoze cyane. Rero ibibazo byose nakubajije numvishije wagiye ubitsinda, ubu ngubu umuntu agiye gutanga amanota aguha wenda 8 ku 10. So ugiye kubaza ikibazo kimwe rero, uremera kugisubiza? Yego. Uri tayari? Ndi tayari. Ikibazo cyane kiragira kiti: ugize amahirwe cyangwa se umwaka, boyfriend wawe akarwara indwara isaba yuko muryamana, mutaryamana agapfa, mwaryamana akabona ubuzima, wabyitwara mwute? Namuha ubuzima. Namuha ubuzima. Urakoze cyane.